Tugiye guhera mu karere ka Rusizi mu murenge wa Kamembe, haravugwa inkuru y'umugabo witwa Dusabimana Eric uvuka mu karere cyangwa se wari usanzwe utuye mu karere ka Rusizi mu murenge wa Gikundamvura, waje mu mujyi wa Kamembe azanywe no gukora akazi cyangwa se gushakisha ubuzima muri uyu mujyi wa Kamembe cyangwa se muri uwo mujyi wa Kamembe w'akarere ka Rusizi. Uyu mugabo rero yari asanzwe yikorera akazi muri uwo mujyi, akazi k'izamu cyangwa se ko gucunga ahantu runaka ndetse n'akazi ko gucukura imisarani ndetse n'imyobo itandukanye. Uyu mugabo rero iby'inkuru ye cyangwa se uko byagenze ni uko yakoze impanuka ubwo yari ari gucukura umwobo ujyamo amazi wa metero 14 zose mu kagari ka Kamashangi mu murenge wa Kamembe. Uyu mugabo uko iyi mpanuka yagenze, yari ari mu mwobo cyangwa se ari kwicukurira, yari ari mu mwobo ari gucukura, noneho ubwo biza kugenda gute, rya taka cyangwa se uburemere bw'aho yari ari gucukura, dore ko n'umwobo wari umaze kuba muremure cyane waje kumuridukira ubwo mugenzi we wamuzamuriraga itaka yageragezaga kuzamura itaka yari amwoherereje. Uwo mugenzi we mu gihe ari kuzamura itaka hahise habamo inkangu, wa mugabo itaka cyangwa se inkangu iramugwira muri izo metero 14. Umunyamabanga nshingwabikorwa w'akagari ka Kamashangi Ntaganda Jean Damascene avuga ko ibyo bintu byabaye mu ma saa 3 mu rugo rw'umugabo witwa Pascal, mu rugo rw'umugabo witwa Pascal muri ako kagari ka Kamashangi, ubwo yari ari gucukura uwo mwobo nko mu ma saa 3 rero nibwo icyo cyago cyangwa se icyo kibazo cyabaye cyanaviriyemo Dusabimana Eric gutakaza ubuzima. Yaje gupfa rero. Umunyamabanga nshingwabikorwa Ntaganda Jean Damascene avuga ko uwo mugabo yaje gupfa, ariko inzego z'umutekano ziragoboka, ziraza zibafasha kuba zamuvanamo. Uko bimeze cyangwa se ibya Jean Damascene, ibya Dusabimana Eric, inzego z'umutekano zaje kumukuramo, ariko zimukuramo atari muzima, yarangije kuva mu mwuka w'abazima. Kugeza ubu Dusabimana Eric nyakwigendera ubu ngubu ari ku bitaro cyangwa se yahise ajyanwa ku bitaro bya Gihundwe, aho ni mu karere ka Rusizi, aho yagiye gukorerwa isuzumwa cyangwa se gusuzumwa mbere y'uko yoherezwa cyangwa se ajyanwa mu muryango we, ubundi agashyingurwa. Umuryango wa Dusabimana Eric turawihanganishije, Imana ikomeze ibahe kwihangana, ndetse n'inshuti ze zose zari zisanzwe zimuzi, Imana ikomeze izihe kwihangana cyane. Indi nkuru twavuze turi buvugeho ni iy'abanyamabanga nshingwabikorwa 6 n'abakozi bashinzwe imibereho myiza y'abaturage mu karere ka Nyamagabe mu murenge wa Musebeya. Abo bose bakoraga mu tugari bashinjwa cyangwa se bashinjwa kuba barariye amafaranga y'abaturage yo kubishyurira ubwishingizi bwa mituweli. Ushobora kubyumva cyangwa se ukumva ko bidashoboka kubera ko hari abantu bose basigaye bishyurira mituweli bakoresheje amatelefone yabo cyangwa se ubundi buryo bwo kujya ku irembo, ariko uko bisanzwe bimeze mu byaro, abaturage bamwe batazi iby'ikoranabuhanga bafatwa cyangwa se bakwa amafaranga kugira ngo bishyurirwe ubwishingizi, ari no muri gahunda y'akagari, umurenge ndetse n'akarere kwesa imihigo yo kwishyurira cyangwa se yo kugira abaturage benshi bishyuye ubwishingizi bwo kwivuza bwa mituweli. Rero uko bigenda, abaturage basabwa amafaranga, ubu abanyamabanga nshingwabikorwa cyangwa se Abayobozi b'utugari bakabafasha kuba babishyurira ubwishingizi bwa mituweli, bityo akagari kakazamuka mu mibare, ndetse n'umuturage cyangwa se n'umugenerwabikorwa nawe akoroherezwa serivisi. Aba bagabo rero ko ari batandatu, cyangwa se aba bayobozi ko ari batandatu, bahise bandika basezera akazi, ariko biza kumenyekana ko bariye amafaranga y'abaturage yo kubishyurira mituweli. Aba bagabo twabashyira mu mwanya, cyangwa se mu gihe batari bahamwa n'icyaha, ariko baramutse bahamwe n'icyaha cyo kuba barya utwa rubanda cyangwa se kurya ibya rubanda rugufi, twabita nk'aho abo ngabo nibaramuka bahamwe n'ibyaha twabita ibigwari. Ntabwo tubaciriyeho iteka cyangwa se ngo tuvuge yuko barangije guhamwa n'ibyaha, kuko inzego z'ubutabera nazo zifite inshingano zo kubagenza, bakareba niba koko ibyo byose bakoze cyangwa se niba koko barabashije kurya ayo mafaranga y'abaturage. Hano ni kuri Real Vibe, nk'ibisanzwe njye nitwa Eric Wacu. Inkuru zacu nuko zanganaga, nizera neza ko nta n'umwe urangije kumva inkuru yacu adakoze subscribe. Imana ikomeze kubaha umugisha mwinshi cyane, ibahe amahoro.